erega ikibunoro se ikibuno ni ikiburumba ariko se cyakindi kirengeje gikabije urugero nyine ariko umukobwa ufite ikibuno rwose mube mwumva abakobwa mufite ibibuno nzabashakisha pe abakobwa mufite ibibuno nzabashakisha kabisa studio ya one more istashatse ya itiye nshatse na iti yanjye ibya sister ibya brother byose biba ari ibyacu cyangwa nishiri wawe Yes, Rwanda Papas TV, we are no note kuhagarutse. Tuje gusura umuntu umwe, murabibona turimo kugenda genda, ubu ngo tuhageze, tugeze kuri geti iwe, uwo muhanzi nawe tuje gusura umuhanzi witwa M1. Sasa tuhageze, reka tere niba watwakira, tukomange, tujye ku gipangu kiwe, ya, twageze ku gipangu ka tubukomange, tujye ko wadufungurira. Mutabona badufunguriye yo reka twinjire turebe ukuntu byifashe kwa M1 kwa M1 ndabona ntacyo watwaye ni igipangu cyose irimo burya abahanzi bacu barakomeye murabibona tugeze kwa M1 turinjiye kadukomeze tugere ku nzu yiwe turabona harimo amazu abiri ariko baturangiye ko kwa M1 ari inzu iri ruguru reka turebe Use mwana araharira ndite umutunguye ariko arahari niyabura ya ubu ngubu murabibona tugeze kwa mwana ku nzu yiwe abamo so reka tukomange tujye ku nzu naho tukomange twumve niba arimo badufungurire tushoboye kuganira na mwana tujyeho atugeze ibikorwa byiwe bitandukanye kuri studio yiwe niho akorera ya Tona funguye da. Ya katwinje baduhe karibu. Kwa M1 ndabona nta kintu watwaye. Eh, twageze kuri studio M1. Studio M1 yitwa One More twageze katuye kuri byifashe. Ya. Ndabona n'abantu bahari. Twasanze umusore umwe niwe uhari bari gukora indirimbo. Ya. Twinjiye kwa M1 muri studio yiwe ya studio yiwe na studio yiwe Ewan ndabona imeze neza cyane kwa M1 muri One More studio ifite ingufu imeze neza cyane Ewan M1 sari twasanze umusore kwakorera indirimbo nta wundi ndabona ushobora kutwibwira Ewan Yo, my name is Benny Gersh. Nanjye nkorera hano ndu artiste wo mu Rwanda. Nkoresha maybe icyongereza n'ikinyarwanda. Rap, R&B, everything I do kabisa. Okay. Yeah, biremewe. Ako nk'umuhanzi nyine kamebe nawe yakanzweka nk'umuhanzi nyine. Teka kapera gatoya tu. Okay, first of all, I'm gonna tell all those guys wita ko ari aba rapper, Diana. You call yourself a rapper, you're such a big loser. Listen, Mikael from Ghana, help you cross the road. You wanna beef, you get it. You wanna help, you get it. Use your brain, cause that's so you took the wrong way. Okay, I'm not perfect, but I know you can judge my life. You can pull me down. You can help my old things, nigga. Except God, nana pull my kipenzi changu my honey bunny mwenye moyo wangu ni wewe do it again nabidi unipende milele do it again are you a bombastic romantic
fantastic. Ubyina perfect. Pretty girl, ubyina neza respect. Wine up your party, girl. Feed it. Yes, yes, yes. Ni M1 the May first, of course. Muri kumwe na muraka kanya turi kumwe na Rwanda Paparazzi TV. Baje kudusura hano muri One More Music, of course. Baba dushakisha kugira ngo tuba makuru mashyashya. Yes, yes, yes. M1. Mwamubonye kuri uyu munsi n'abantu bafite umuhanzi witwa M1. M1. Amakuru imeze. Umeze gute? Ibintu nini. Ewa, na kandi see you my brother. Ewa. Subize ko duhora na swaga. Ewa, fashion is us papa. Yes. M1 amakuru y'imisi imeze neza. Urabona hari cyo mbaye se? Hana rabona na gito bibaye kabisa. Imana. So M1 tukubona iyi misi rwose. Uhagaze neza uri muhanzi uhagaze neza wenda kuri wenda buri umwe afite kuna bibona ko kuri gihe wenda abone uhagaze neza niyo nicaye mba nicaye neza no guhagaramba magaze neza byose okay so emwanu tukubona twagusuye hano iwawe kuri studio yawe byifashe gute kuri studio ubundi muri one muhano ni ku gicumbi cy'amahiti ibintu biba bigenda neza ni n'andi ma projet amwe atarasohoka bayitegure sa yange gusa one nagikora imwanu gusa kugira ngo mugende mwumva ama projet abandi banza atandukanye hano barabizi ni mu migisha uhageze wese ni hit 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 ubwo ni zit twavuga ko zatutse muri one more yagiye zirazwi gishye cyane izihe zirazwi zimwe natangiye nziririmbaho niyo do it again nakoranye na Kiri straight away from Tanzania kwa Alikiba azizo bombastic ndi kumwe na Syntex haza na twifunze ya Syntex twifunze kuri bantu muri one more indirimbo zaje umvamo one more iyo niyo jingo yacu okay ibyatsi ariza bimareza by Mabel Stone ariza bari nesano za Painkiller na Remo and many more ni nyinshi cyane sinzi uko nabivamo so imwanu tubona studio byo kuno tubwiye twumva izo ndimbo zose ndimbo zageze kunwa cyane so niwe producer mu shoko mukorana hano producer mwana wa producer benshi bagiye batandukanye muri zo nagiye mvuga harimo izageze ikorwa na Junior like ibyatsi harimo izageze ikorwa na Danny Beats twifunze bimarire harimo bona bangwe gitubu paka mu cyumba mwe mwakoze neza ubutari rwose ibyo kujya baza bakatugwa gitumu mu byumba byo bintu rwose so Rwanda papa ziko tube niko nico tubereye abanyarwanda kugira tubereke abafana tubahuze n'abahanzi babo cyangwa nabo ibyamari runaka tubereke abanzi bako kuno babayeho so kano gukora subscribe aha so kwehe kuri Rwanda Paparazzi TV yo tede barahita babona kakano kumutuku baga clickeho wow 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 thank you so much Mr. M1 asubundi bedari de katugaruka nani bagiye kwaza M1 ubundi bishatse kuvuga iki M1 ni May 1st na mavuka ya nyuma kwa gatano tariki ya mbere okay ndumva niyo mpamvu witi akamiro na wewe ndumva ariyo tariki nagaruka kumwitirira oya ariko se come on ngiye amazina yanjye ababyeyi nitwa Olivier Nzamwita Joseph kunyita Joseph navutse ku munsi wa Joseph mutagatifu sibyo kumunsi mu kwa gatano tariki ya mbere mbaniswe gutyo rero mwibyo ngibyo ngo nitaka mero kuko nawe ngo yitwa ngo Joseph Mayanja nawe wabona baramwise Joseph kubera avutse mu kwa gatano tariki ya mbere maybe abenshi bajya bavuga imyitwarire ya n'ukuntu witwara n'ukuntu uririmba samwe ni umeze nka kameleone byifashe gutenyera aho ngaho ubona ubona uri nka kameleone cyangwa naguriwe Jewe nago ni kamiyoni. Ubona umwigana. Jewe nago mwigandiye mwana. None se ko ino mpano kuririmba gutya ko nagiye mu ishuri. Ko nasho nabigiremo mvuge ngo ngiye kwiga kuririmba gutya na gutya ngo mpite mpitamo tireka nige kuririmba nka kamiliyoni. Oya. Jewe ni mpano yanjye ndimo nuko nisanze meze. Naranatungwe numva abantu nyine banyiranye nawe banyitiranya nawe. Gusa nago navuga ko ari ibintu bibi. Ni ibintu by'agaciro cyane kuko baba bakugereranya n'umuntu ukomeye umuntu ukaze. Dr. Kamiliyoni ni umuntu ukaze. Iyo bakugereranya n'umuntu nkuriya no kuva na nje mbangaze na ngomba gutera karenge wenda mukemeye ibi usi ake emwanu wenda nanone twogira cyane emwanu uri umuntu ukwacyana ama collab n'abahanzi cyane cyane bo hanzi sibyo bangaye se bahanzi maze kwa collab ako wakunze gukwacyana umuziki wa hanzi za Uganda ikindi ki umuziki nyarwanda kugenda waguka twinjira mu yandi ma competition ya hanze cyangwa mwavugite gutera mu bindi mu yandi ma event aba hanze yajyanye n'umuziki n'abanyarwanda nabo bagatumirwa sinzi mutabibona kuva mu muziki nyarwanda wagaze neza cyane rwose cyane ndetse naho uri kujya ahubwo hazarushaho cyane nuko uvuga ko imwana yukoze nk'indimbo wowe kugawe mwizo connection ubu ufite igera kure cyane rwose niyo mpamvu nk'ibyo mpamvu mpambikora nkavuga ni
ninkore indirimbo wenda tuvuge nyikuranye n'umugande arayinkoreye akoze audio cyangwa video n'ukuva ngo nawe azayisharinge hiwabo Uganda sibyo ninkora no mu Tanzania cyangwa ajya kuyikorera Tanzania ngashyiramo abana ba Tanzania akazi bayimo iyo ndirimbo isohotse bayiyumvamo bayifata nk'ahari iwabo nk'iri ya Do It Again inshyashya nyine nk'abo bantu barimo kabona bari kuyisharinga bayipostinga bayirimba ubwo muri Tanzania still naho mba mafashe bugwata ako kiri hano mu Rwanda kiri ntabwo ari umuhanzi uzwi cyane sinzi ikintu muri Tanzania byabyifashe kuri kiri kiri njya kumenyana nawe ni sister Esther wa Munzani hano kuri studio yarazanye na Ariki Baba baje igi Ariki Baba yaje kuri mu Rwanda baking ari muri iriya lebo ya Ariki Baba itwa ni King's Music I think araza tuta dukora indirimbo iriya Do It Again tujya Tanzania ku shooting amwanza sibindi imbogamizaje zizamo nyamwe nagiye mbatangariza ukuntu yagitinda ibiki bya Diamond ukuntu arariho bashutse n'abanyegeze ibyo nagiye mbitangaza naga ari ngombwa ko nakunya kubisubiramo gusa at the end of the time man irabikora indirimbo ijya hanze so icyo nicyo bidufasha kujya gukora hanze handi tuba tugira ngo twagure ibihangano byacu ndetse n'igihugu muri rusange iyo tugiye bakabibona Rwanda narwo tuba turi ku representing yes so emwanu wenda mbere yuko tujye ikiganiro dusoza twa giranye ushanga kugira ushanga kubwira abakunzi bawe ibintu bya imwana afite imbere hazaza cyangwa n'ibyo umaze gukora cyangwa ikindi cyo ubageze ibintu bya gahunda zawe ziri imbere bashonje bahishiwe none se kare gahunda zanye nyine atari izabo ninjye ubuzi izimba nzifite ku giti cyanyu na team nkorana nayo si ngombwa ko nabwanga iki n'iki gusa ariko icyangombwa nuko of course kabona tuba dufite nuko bazanira ibihangano byinshi byiza kurusha kubyo tuba duherutse gukora no gukomeza gufasha abana bakizamuka bumva bafite talent rwose ni karibu muri One More Music okay so koko emwanu na indirimbo ya uherutse gukora bwa nyuma neriya nitakene uri kumwe na Kirinda cyeka na indi shock ufite hano vubanga bihangano birari muri studio muri One More birahari n'izindi ndi kuzishutinga birajya hanze nyine ubwigiye cyanyacyo nikigera na team mwana nayo tukemeza tuti icyo giye dushyire hanze cyangwa bazakibona rwose birahari byiza pe njyewe nago niyemeje kutabaho ibintu bibi kuva natangira umuziki aputu nawe bose nzi uko bayifata gusa njyewe nzi ko mbaho ibintu byiza ariko uvuze neza kabisa iki niki akimwana kangubaza kandi kantu kamwe ngiye kukubaza wowe urabizi nago ari wowe watangiye umuziki hano mu Rwanda mwawe niki niwe muntu ubona ukavuga uyu muntu bite n'ukuntu aririmba iki niki ibi niyo cyitegerezo cyanjye kuri wowe ni iki cyitegerezo cyawe niwe muhanzi hano mu Rwanda hanze no hano mu Rwanda hera no mu Rwanda hano mu Rwanda niwe muhanzi ubona akazi ukavuga uyu muhanzi ndabona ehana akora neza mushoboye gukorana nawe ndabese ndamukurikiza ibyo akoze mugenderaho kugira ngo ushobore kugira aho ageze tafugu hera bwo wanatangara cyane ningubwira abantu giye kuvuga urahita wubirwa nta kibazo uyu mwana umbwira urahita wubirwa abahanzi ngunda kwiyumvira idirimbo zawe rwose uriya ngunda kwiyumvira rero indirimbo za gakondo cyangwa iza gospel nikundi indirimbo za tonzi indirimbo za tonzi zaba negahongayire na gakondo cyane buri nakonda kumva n'indirimbo za Masamba sinzi uko nakubwira gusa sinava ngo muntu w'icyitegerezo cyanjye kubera ko impamvu injyana nyine bakora ariyo gora ziratandukanye ariko nyine indirimbo zabo nka zemera tonzi w'indirimbo ze ndazemera pe ndazo byatari n'abantu bakaba ngo wakishijwe n'ubugipfa n'ubugipfa bwabwa ngo ariko wakishijwe ndi kwiyumviriza gospel so akay mwana hawe rero aho ngaho wenda tuvugira ari nk'abantu muri muri generation imwe nta muhanzi muri generation imwe uvuga uyu muntu ibi nakora byiwe ni byiza cyane kabisa kandi abandi banze turi muri generation imwe bose bakora neza cyane niyo mpamvu mba mvuga bose ubwo se bose najya kubirefera bose nkaba gute oya oya oke vuga mumwe ndavuga sohe kwe vuga mumwe tu ntabwo mbwiye ngo umbwire bose vuga mumwe uvuge uyu muntu kabisa avuga muhanze se bonde mbe muhanze se najyaga nemera mbere ko mbona no minsi atari kumi ibintu buriya rukuntu najyaga nkunda ibihangano bya coga bya Rafiki Chogasta najyaga njya no kumurira no kuri stade nyiri mu mupete nyirimba muri za Kiru 9 ndetse
By the way, abahanzi bose se ndafaraga kuba ndakibona. Eh, abandi bafana. Eh, na family squad yo ufana nayo. Na family squad nayo ndayifanaga rwose. Cyari yo igitaramo cy'ambere ise no kurimba nyitanye kurimba muri show. Cyari igitaramo cy'a family squad na KGB bakoreye Saint André. Ya. Okay. Njya kukugeraho nicyo gitaramo nayo nyuma bwa bayindagiye ufunguye stage. So babo se rafanaga none se bose navuga gute. Nibona nakoraga mvugane eh family squad kona kukura bimundi yo nyawe ati family squad walaye ngombe gute eh tube ku mihanda akakunda galon linga kunda zazuwe na eh okay so M1 akandi kantu wenda kamatsiko nshaka kukubaza cyane eh ngakubaza Emano Emano bundi Emano ni muntu ki Emano afite umugore Emano ni ngaragu Emano byifashe gute kwa Emano bimenye rwose Emano ndi ngaragu ngewe na Ah, musharingira sinzi niba mbengo niba ndi mubi. Nta musharingira rwose. Nta musharingira. Konombo ari kubivuga gaho bise kandi ko bazajya ari kukubwira ibyozi. Ngewe rwose. Nta musharingira pe. Eh, nta musharingira rwose. Nagiye mbagira nyine ariko ubu ngubu azpa nawo na. So none sibwo imwa. Umuhanda ubundi ugiye ngo ukunda wakunda umuntu umukobwa umeze gute umukobwa wenda iki ukunda umukobwa umeze gute kugira ngo babe bumva se bitegurira nawe bahita yavuge ibintu umuhanda avuze ndabyujuje reka njye kureba umuhanda ndebe ko yankunda urumva umukobwa cya mbere uko ari ikintu Imana yaduhishe ari ukuntu tutabasha kureba mu mitima y'abantu ariko burya umukobwa yafite umutima mwiza rukundo atabeshya bwiza ukuri umukobwa bari mwiza ibindi byose ko gusa nyine umukobwa unsumba we rwose umukobwa unsumba sinzi ko ngaho byavamo pe ni byavamo ikindi nanone uko yabasa yaba ari inzobe yaba ari igikara ariko atari igikara cyinshi cyane atanananutse nanone cyane urumva kubera ko ntago ndi munini urumva nago najya gushaka umukobwa we buto nkanjye agomba kuba afite umubiri big size afite maso kodo we kikenera gakira konta iki kintu ntago bizo ibyacyo icyo kintu cy'inyuma mwana uva yikunda abakobwa bafite amabuno ariko nabo baza ari mukunda oya yavugiye ngo ibintu by'inyuma iyo bantu bibikare ko imana akunda erega ikibuno rwose ikibuno ni iki urumva ntakuntu iyo ugendanye n'umuntu wakubonye mbere uza akabona isurane nziza rwose yakubona urenze rodo kabana nta kiriho bipfuye ariko ari ukuntu ngendana n'umuntu ukumva nawe uremye ku buryo bareba n'inyuma rwose akavuga ati So urukuba ko M1 we fesi kwa busa kose ariko oh yako yabasa kose ko yabasa kose se nyenda toragura mu nzira bi hari byose ni byataka byose ngomba kuba ari mwiza of course ari mwiza cyambe nabivuze nuko Imana yaduhishe byabanga ryo kutamenya umutima w'umuntu ufite umutima mwiza ufite urukundo atabeshya atanansumba sibyo atanagusumba atanansumba kanda tari nakamaneke cyane rwose ariko uvuze kutagusumva bitanibuka ko hantu twiye guhurira uri kwe n'umukobwa mugufi ya cyane sinze bavukunda abakobwa bagufi gire bafite nibibuno aza mu ndibyo yagifashe gute n'uyu mukobwa nago naguye nawe harya niye twahuriye Ega mafite nshuti nyinshi z'abakobwa ntabwo namwibuka nk'ubu ntabwo nkibuka umukobwa nshuti nyinshi z'abakobwa kabisa umukobwa w'inzobe gutyo ukuntu sinzi gusa nibuka ko yari inzobe ari bugufiya iwane ahubwo iwambwira ubona ubuhera gusa nyine ngira urumva ko wabyumvishe by the way simba nshaka abakobwa bansumba ukunda abakobwa bugufi umukobwa yaba ari mugufi twaba tureshya yaba ingari ariko atanzu unsumbye biba bipfuye unsumbye mbona ko n'ubundo uzantabwo bitabwo mbona ko n'ubundo ubwo uzatsuzugura so wowe kubwa umukobwa mugufi ni ukunyura ni wowe wumva wishimiye neza yari inzobe bakarusha afite ikibuno yari inzobe bakarusha utagwa imibiri yombi burya bwo afite niki ikibuno ikibuno se wowe rero baza akoze ikibuno ukora ikibuno se wowe wowe se wagumuka ubwo udafite ikibuno eh umukobwa ni ikibuno umukobwa ni ikibuno yozi kwa hirya ashobora kuba afite isura ariko kubera ikibuno cye yibitse wowe bamisi ntabwo wareba bano bamisi present igano buri munsi toya buri mwaka dutora bamisi kwa ngo ntabareba oya ariko ntabwo tuba turutumareke cyane we bahinduke ntabwo bibora ukuntu eh fego kuntu zazerebo eh simvuze cyakindi kirengeje gikabije urugero nyine akumukobwa
umukobwa ufite ikibuno rwose mube mwumva abakobwa mufite ibibuno nzabashakisha pe abakobwa mufite ibibuno nzabashakisha kabisa gicyo ubwira uvuga kuri Rwanda Paparazzi ubona gutera Rwanda Paparazzi TV Rwanda Paparazzi ni kakane nababwira njye kubabwira rwose baba bafite amakuru aryoshye yashyushye makuru meza nk'aya ngaya yacu twese yabandi muwana icyo wakora rero kugira ngo ujye ubona buri munsi kore subscribe urabo kano kumutukuga kandeho uzajya ukomeza ubona amakuru atandukanye atari naya M1 gusa naya abandi bahanze bagenzi banjye cyangwa nabandi bose basanzwe amakuru wifuza kumenya ndakeka ko atari hano mu gihugu gusa mugarukira no hanze hose mujye mukomeza mujye mwagura imbaga ndabibifurije Imana ibafashe bashoboze rwose ubwo imigisha ndayibasabiye wow thank you so much M1 the May 1st na agafasha ko ngako ngako ku rwego the May 1st wow thank you so much the next time ni gutugukenera tuzakubona Me love the way you come in and me press and hold me tighter. Kiss man, caress me, do it again. Me love the way you come in and me press. Wow!